ubundi wowe hari kosa wishinja mu bintu wakoze cyase mu byo waganiriye? Mu by'ukuri ngiye ikosa nishinja na amagambo nakoresheje. Nakoresheje amagambo nyine atari meza. Mu by'ukuri twebwe abantu muri rusange twita ko atari meza. Twita ko adahesheje umuntu agaciro, adahesheje umuntu icyubahiro. Nyine niyo magambo nyine nicuza. Ngena nayasabiye imbabazi abanyarwanda na nisaha mbasabye imbabazi nciye bugufi mu mbabarire ntabwo iri asura muzongera kuyimbonamo kubera yuko ndi kwirinda ikibi cyose cyaza kunkoroga kikansembura nk'isi. Burya umuntu anyura mu bibi kugira ngo yige, umuntu akanyura no mu byiza kugira ngo yige. Sasa rero narize pe, narize. Abantu ndabizi bari kuncira imanza, hari abakicira imanza nago mu bantu washimiye harimo DJ Brian kandi cyane. Yeah. DJ Brian umufata nk'iki kuri wowe? Man, DJ Brian ndamukunda cyane. Man, mbabara nundize tu. Oyambwiye. Don't cry, man. Man, sinzi impamvu nkunda Brian. Yangana. Brian nyine ukuntu abantu bamufataga ntago ariko kiri tu. Nyine yagize ayo mahirwe abona n'abantu bamwumva. Byibura ntiyacika n'intege akomeza akora umurimo we. Brian ndagukunda. Man, Brian mufata nka sister wanjye ntabwo ngiye mufata nk'inshuti. Ihangane. Brian niwe muntu wa mbere ndeberaho. Brian ni urugero ku buzima bwanjye. Yuvuze urugero uvuga ko ari ubuzima. Brian ni indwanyi iteye ubwoba. Ubuzima bwawe bufite aho buhurira no bwa Brian? Sha birasa pe. Sinanakubeshya. Man, Brian nawe ari mu bantu batewe amabuye cyane. Ni umucelebrity nkanjye. Brian ndamukunda. Kandi Brian ari proud ya buri kimwe. Yaba mu mana ari proud, yaba mu gufasha imfubyi ari proud, yaba mu kazi akora ari proud, yaba mu gukunda inshuti ze ari proud. Brian ndagukunda kandi warakoze kunyakira nanjye ukankunda tu. Brian ni igisobanuro cy'ubuzima bwanjye nyine, ari mu bantu nyine nkunda nyine tuniyumvamo. Yego. Hanyuma Jackie, tuzi ko rimwe na rimwe uzi neza ko iyo umuntu bumvise bamwe wenda mu batarahagera bati uno muntu yitabye RIB, abantu bati byacitse bakumva ko ari ibintu bikomeye. Ariko nanone nyuma nibwo ambwiye ati najyaga mbona umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Bitieri atariko natunguwe nuko ari umubyeyi ati nari nzi ko niduhura mbese ati mfite ubwo bimwe biteye ubwo batariko byarantunguye biranantangaza uburyo ki yigisha urubyiruko twese ndetse mu buryo butangaje cyane. Reka duhera aho ngaho. Mu by'ukuri hari ukuntu tumubona kuri social media ni nkatwe twese nyine ukuntu twigaragaza siko turi. Yego. Dr. ukuntu yaktinga man bitari uko ameze tu. Iyo muhuye live nibwo ubona Dr. wanyawe. Dr. man guha umugisha. Yo. Ngi nta kintu nakwivugira. Jackie Paul sorry. Man. Dr. man afite urukundo tu. Isura umuntu yiyambika kugira ngo akore akazi kiwe neza. Ariko mu by'ukuri ntabwo irasura bari yabo. Kuri wowe byakugendekeye biti? Umunsi wa mbere wumvise ute n'uwa kabiri? Umunsi wa mbere njyewe ndabyibuka dusubiye inyuma gatoya nkimara gukora kiriya gikorwa cyo gutimeta nkanatukana nkagira gute. Iryo joro narose nabi. Narose inzoka. Nari maze bitari byanaba, nari maze iminsi ndota inzoka. Inzoka inyituraho nyine. Nkayibona gutya ku rugi, hari ukuntu gutya urugi ruba ruforomye. Oya banze bivuge nakubwiye ngo iki? Buretse nyine ndabivuga. Utaca mwijasho kuri. Buretse nyine. Buretse. Bawitonda. Tutarakibagirwa baze kavuge. Ayengeze. Mba ndagiye. Ndavuga ati nyamara ubanza ndi bufungwe. Aravuga ati humura nagura fungwe. Nyine ande mama gatima. Avuga ati yego akoze ibikorwa bitabaho muri ino si ya Rurema ariko naguri bufungwe. Nyine anyereka yuko ntari bufungwe. Yego. Aranganiriza ashyiramo turirimbo nkajya ndeba afishiramo dufilime mita ntangira kuzana ubumuntu muri njyewe. Anzanira amata ndanywa ni nayo narariye ndasinzira. Naramuhamagaye. Namuga ati Kasuku uri he? Gatenga ari kuri office. Kamaro nawe baramamagaye.
ngo Jackie urihe ndamubwira ati ndi Nyamirambo ati ndi kwa Kasuku kuri office vayo mvuye kwa buryo kugira ngo Jackie atahe buryo ikiri bukubeho urakigendana pe akugira ngo Jackie atahe njye mu rugo iwanye njye kurambika umusaya ndakomeza ndashogoshera nyirakaguru nyirakarenge ndajya kwa Kasuku uko wari warahindutse ubundi abo dayimoni baturutse nabwo ati baturutse nako namubwiye ubwo birangije dukorana ikiganiro kwa Kasuku ngira ngo mwarakibonye yego iryo joro wumve nakoze ibiganiro bitatu umunsi umwe urekuru ndakasa mutwe ijo umunsi umwe kwa buryo nakoze part 1 na part 2 kwa Kasuku makora ikiganiro kimwe ubwo ibiganiro bitatu ikiri bukubeho urakigendana wamfura we ubwo ngubwo Njuga na Kamaro ndabyibuka ndimo navuga urugendo rwanjye Njuga na Kamaro barambwira ati Jackie gataho ngaho nyine twubaha Imana dusenga ko ibintu byakomeye ndabona ikibuga cyicuritse data twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buze icyo ushaka gikorwa mu isi ngo gikorwa mu ijuru witeka Mana turakwiragije turakwiyeretse ukomeze kurinda ubugingo bwacu kuko ni wowe ubufite mu biganza byawe witeka Mana turakweretse 2025 uzatubera uw'umugisha uzatubera umwaka w'amateka uzatubera umwaka w'amata n'ubuki uturinde inyatsi uturinde uburiganya uturinde ibidafite umumaro uduhe inshuti z'umumaro uduhereze uturinde ubukene uturinde ubutindi uduhe imikorere dukore uturinde ubushomeri witeka Mana urabona ko muri no Kigali biragoye kuba udakora duherera imirimo dukore kandi imirimo ije mu biganza byawe mu maboko yawe imirimo myiza inyuze mu mucyo nkweretse urubyiruko mwami Yesu uturengere kuko birakomeye cyane muri no nkweretse ababyeyi abamama nkweretse abapapa nkweretse abana batoya udushyire mu biganza byawe twiramburiyeho imigisha twiyaturiyeho imigisha twese kandi imigisha iza mu buryo butandukanye mwami Yesu uzi ibyifuzo ari mu mitima yacu nkweretse abari mu bitaro uborohereze nkweretse abari mu muhanda abuze icyo barya ubahereze amaramuko nabo bagira icyo babona natwe ubwacu turakwiyeretse hari ibyo twifuza byinshi tutarageraho ubitugezeho mu izina rya Yesu ndakwiyeretse mwami Yesu amagambo yanjye uyahindure meza agira icyo amarira abanyarwanda n'abantu muri rusange kubw'izina ryawe Yesu amen. Reka ngusuze cyane mwifurize ibihe byiza mwifurize kugubwa neza cyane niba ukunda Iris TV narimba kumbuye bakunzi bacu bwo ni wa muryango mugari mwese abari hanze abari mu Rwanda rwacu rw'imisozi igihumbi mbahaye karibu nyuma y'icyumweru cyose kirengaho iminsi nta kiganiro tubaha mbiseguyeho ariko nanone kuri kamera zacu dufite Usana Sharon ni Jackie muramumenyereye ni nyuma y'iminsi aje mu buzima bushya ameze nk'abatijwe. Jackie umeze neza? Urakwakiriye Blaise Mizero Iris TV Rwanda. Nkwakiriye mu buzima bushya. Ubuzima bushya ni nk'umubatizo. Jackie karibu. Tugiye kukuhuriraho babiri tuganire ibintu byinshi cyane bitandukanye turi bugende tubiganiraho tubwire ubuzima. Gute? Mwanciye umunsi. Mbona ikibuga cyicuritse mwanciye umunsi uyu munsi. Muri kumfatanya muri babiri ikiganiro turagikora uwa babiri ariko nanone ndashaka ko wirekura ukabwira abanyarwanda uburyo bumeze ubuzima bushya bwa Jackie. Ngewe nta kibazo kabisa ngewe baranzi kuri Swaga ni kwa kundi ngewe mvugisha ukuri ikibi ni ukurengera avuga ibintu bidahwitse bidahwanye hoya ntago wakiri Jackie ndacyari wa wundi nyine ari wafashe umurongo muzima wo guhinduka. Mu by'ukuri guhinduka si ukujya kuba umwamarayika nanone ariko mu by'ukuri nanone umuntu abagomba kugira umurongo agenderaho ntarengwa. Hagati aho ngaho nyine twubaha Imana dusenga ko ibintu byakomeye ndabona ikibuga cyicuritse data twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buze icyo ushaka gikorwa mu isi ngo gikorwa mu ijuru witeka Mana turakwiragije turakwiyeretse ukomeze kurinda ubugingo bwacu kuko ni wowe ubufite mu biganza byawe witeka Mana turakweretse 2025 uzatubera uw'umugisha uzatubera umwaka w'amateka uzatubera umwaka w'amata n'ubuki uturinde inyatsi uturinde uburiganya uturinde ibidafite umumaro uduhe inshuti z'umumaro uduhereze uturinde ubukene uturinde ubutindi uduhe imikorere dukore uturinde ubushomeri
Uwiteka Mana urabona ko muri no Kigali biragoye kuba udakora, duherera imirimo dukore, kandi imirimo ije mu biganza byawe, mu maboko yawe, imirimo myiza inyuze mu mucyo. Nkweretse urubyiruko Mwami Yesu, uturengere kuko birakomeye cyane muri no. Nkweretse ababyeyi, abamama, nkweretse abapapa, nkweretse abana batoya, udushyire mu biganza byawe, twiramburiyeho imigisha, twiyaturiyeho imigisha twese, kandi imigisha iza mu buryo butandukanye. Mwami Yesu uzi ibyifuzo ari mu mitima yacu. Nkweretse abari mu bitaro uborohereze, nkweretse abari mu muhanda uzi icyo barya ubahereze amaramuko nabo bagira icyo babona. Natwe ubwacu turakwiyeretse, hari ibyo twifuza byinshi tutarageraho, ubitugezeho mu izina rya Yesu. Ndakwiyeretse Mwami Yesu, amagambo yanjye uyahindure meza, agira icyo amarira abanyarwanda n'abantu muri rusange, kubw'izina ryawe Yesu, amen. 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 Gasa, Jackie nabonye imyambaro yazanye uyu munsi iratangaje. Jackie, iyi nkweto ubwo si kado ntumbeshye, ni kuva hanze kandi nturage kuko harya tariki enye z'ukwa 12 ntago waba uvuye i Dubai. Jackie, style kuyitamo byagenze gute uyu munsi? Hako ngiye ndi mama cyangwe muranzi to ndumwe mu bakobwa bari imihanda bitamo kabisa. Jewe nitamo bimwe bikomeye cyane umuntu wese bikamurya. Kandi muri duke twanjye twiza nitamo nkibuka kwitamo. Nkarusha nawe ukorera menshi byananiye. Okay, reka mere kuri iki kintu Blaze. Jackie nzi neza ko benshi baraza kuvuga bati mwongeye gukoresha Jackie kubera iki mwamwakiriye, kubera iki mwongeye kuba mwamuha ikiganiro nyuma y'ibyabaye. Ndagira ngo mbabwire ngo Jackie ntago ari igicibwa. Ego, Jackie ikindi Jackie afite ubuzima bushya. Agomba kwirata, afite ubuzima bwo kubaka societe nyarwanda. Jackie wavugaga ibidahesha Imana icyubahiro, Jackie wavugaga bitubaka societe, ubu noneho ari mu isura y'umukobwa. Ejo ushobora no kugira urugo nabo akaba yagira abamukomokaho kandi akubaka societe nziza n'umuryango we muri rusange. Jackie, ubuzima nyuma yuko benshi bari bavuze ko uvuye gereza, benshi bavuga bati Jackie yarafunzwe. Jackie wize iki nyuma y'iyo minsi? Tangira ahubwo unatubwira byagenze ubundi operation yawe imeze kugira ngo Jackie wisange uri mu buyobozi. Mu by'ukuri muri ino sinabonye iyo ukoze ibyiza bigira karuma, n'iyo ukoze ibibi bigira karuma. Wakora ibyiza ni hahandi ntago habura akantu kakugonganisha n'amategeko, ntago kajya kabura, ntago bibaho, ntago wabaho uri perfect muri ino singo bikunde. Ariko mu by'ukuri nanone ntago twazajya duhora tugongana n'inzego igihe cyose. Oya, ahubwo tugongane nazo mu murongo mwiza, mu murongo muzima, nabo ubwabo baduheze respect, bavuga ati cyakoza noneho aba ni babandi koko twarabagoroye, koko twarabigishije, barize kweri, turi kubona umusaruro. Sibyo? Mu by'ukuri rero umuntu ni mugari, umuntu n'umuntu, ngiye nabashe kumenya umuntu pe. Nari nsanzwe muzi, ariko none narushijeho kumumenya. Unsigaye mbona n'umuntu nkiruka ariko. Kubera iki? Kubera yuko umuntu hereje umutima wawe niwe ukujanjagura. Umuntu hereje icyizere cyawe niwe ugutesha agaciro. Umuntu hereje ibyawe, ubuzima bwawe winjije mu buzima bwawe niwe uburangiza. Simbabeshye nari ndangiye kubera umuntu, nari mfuye kubera umuntu. Jackie nari ngiye guteshwa agaciro kubera umuntu, kandi nari nangiye guhabwa agaciro. Reka icyo kwibasira umuntu cyo tunakiveho, uwo muntu tumureke. Ahubwo twigire ikiremwa cyose, nta muntu namesho ninzi. Ndi kuvuga ikiremwa, rega nanjye ibyo mba mvuga n'umuntu wese abyisangamo. Hari abo mba ndi kuvugira batabasha kwicara hano ngo bavuge. Niyo mpamvu nanjye mba ngomba kuvuga nkavugira n'abandi. Umuntu ni mugari, kandi umuntu si inyama n'amaraso gusa. Umuntu ni ikimwihishemo. Nge Imana namenye umuntu pe, Yesu we. Cyakoze Imana narebye, nabonye akaboko kayo tu. Urumva wanyuze mu maboko ya RIB, uragororwa, ugirwa inama, ariko ubwo abantu benshi nyine bari bunibaza impamvu twakwakiriye uyu munsi. Uri umwe mu bantu n'ubundi bagize amagambo batangaza mabi atubaka, abenshi ngira ngo banabyanariza uko bitari. Twagize amahirwe rero yo kukubona ndetse kugira tunaganire. Ubundi wowe hari kosa wishinja mu bintu wakoze cyase mu byo waganiriye? Mu by'ukuri ngiye bikosa nishinja na amagambo nakoresheje. Nakoresheje amagambo nyine atari meza. Mu by'ukuri twebwe abantu muri rusange twita ko atari meza.
twita ko adahesheje umuntu agaciro, adahesheje umuntu icyubahiro. Nyine niyo magambo nyine nicuza. Ngena nayasabiye imbabazi abanyarwanda, na nisaha mbasabye imbabazi nciye bugufi, mu mbabarire ntabwo iriya sura muzongera kuyimbonamo, kubera yuko ndi kwirinda ikibi cyose cyaza kunkoroga kikansembura. Nk'isi burya umuntu anyura mu bibi kugira ngo yige, umuntu akanyura no mu byiza kugira ngo yige. Sasa rero narize pe, narize. Abantu ndabizi bari kuncira imanza, hari abakicira imanza, ntabwo abo bantu bazabura. Ntabwo igihe cyose tuzahora dukunzwe gusa, tuzahura n'abatwanga kugira ngo dutere imbere. Mwebwe mutwanga muba muri kuduheza imigisha, kubera bo bibwira yuko badukuriraho imigisha, ariko ahubwo twebwe iyacu biri kwikuba, biri kwiyongera. Muba muri kudufungurira amayira yari afunze, tukarushaho kumenya ese umuntu ni iki, tukarushaho kumenya ese icyiza ni iki, ikibi ni iki, tukarushaho kumenya ese ubuzima ni iki, ese bitari ubuzima byo ni iki. Nyine umuntu akarushaho kumenya ibintu byinshi kubera rwango rw'ikiremwa. Mwebwe muri comment ndabizi mu nyandikira comment mabi mukanuka mukagira gute, whatever, it's okay, kubera yuko niwo mutima wanyu, sinawufata ngo muhindure ngo mbashyiramo kunyiyumvamo kandi mutanyiyumvamo. Namwe munyiyumvamo Imana ibaha umugisha, kubera yuko nubikorera bizagenda neza. Namwe munyiyumvamo Imana ibaha umugisha, kubera yuko ndabakunda, sinzabatenguha, kuko mwege mubasha kubona ikindimo, ntago mureba hafi. Imana ibaha umugisha. Jackie, ndibuka ugifungurwa hari amagambo twavuganye, ntacyo reka nyavuge, hagara amagambo mabi, ariko ngira ati Gasa, ati nimba hari ikintu nkifungurwa nishimiye, ati n'umubyeyi none nakunze cyane pe. Wanabishyize kuri post yawe, umubyeyi witwa Scovia, uravuga uti mu babyeyi bose uyu mubyeyi ndamukunda. Ati ni gake njya postinga ko nkunda umuntu, atari ko kuva nafungurwa uyu mubyeyi ndamukunda, ati kandi yangiriye akamaro. Ariko mbere ese wari warabimubwiye niki cyaguteye guhita umbwira ati Scovia yangiriye akamaro kandi ntabasha kuvuga? Reka mera aho ngaho. Mu by'ukuri ntago Scovia muvugaho ibintu binini, simuvugaho ibintu birebire, gusa ndamukunda, ntago mwanga. Mani ngewe umuntu udafite ikintu antwaye ku buzima bwanjye wese mba mukunda, kubera yuko nta kintu tuba twagahuriyemo kiri butugonganisha. Umuntu wese uko bameze kose udafite ikintu antwaye ku buzima bwanjye, unyifuriza ibyiza, unyifuriza iterambere, mura n'ikibazo agahangayika, uwo muntu ndahari kugira nanjye murwanirire, kubera yuko buriya ni iby'agaciro kubona umuntu agukunda. Mani utaruzi ko agukunda, ukabona umuntu gusa gufiteho ijambo arakuvuga, ukavuga ati wow, byibura nibi nabyo ni umugisha uturuka ku Mana. Njye Scovia ndamukunda, nta birebire ndi bumuvugeho, ndamukunda cyane, nawe arabizi abyumve. Naranabimubwiye inbox, ndamwandikira aranansubiza. Imana imuha umugisha, ndamukunda tu. Nta kindi navuga tu. Imana ishimwe kandi ihabwe umugisha, uhabwe umugisha, I'm sorry, kuko ble hari umuntu uvuga ngo ndagukunda, ariko akaba atabikwandikira, akabivuga mu magambo gusa, akagererwa ati ngiye nkunda Jackie, ariko bikarangirira kuri kamera. Ariko urumva Jackie bigaragaza, arakubwira ati ngiye nanamwandikiye aransubiza. No kuri nawe Imana imuha umugisha, kandi igihe cyose Jackie akunda kuvuga ati tujye tubwira abantu ibyiza cyangwa se bakiriho bagihumeka. Yego Jackie, ubu rero noneho ingamba zawe ni izihe nyuma yo kuba waza? Ese urateganyiza icyo abanyarwanda? Yego Jackie wa mbere n'uyu munsi noneho bagiye gutandukanira hehe? Mu by'ukuri njyewe Jackie wa mbere wa kera hashize naramushyinguye pe, nagakiriho. Ariko Jackie nayo waratangiye umurongo muzima, nkahura n'ibizazane, ndacyari Jackie wari waratangiye umurongo muzima. Abanyarwanda mwe mwatangiye kubibona ko natangiye undi murongo. Mu by'ukuri mu mbabare kuba naremereye yuko umwanzi Satani antera, nacitse intege, mbura imbaraga zo kumurwanya, arantsinda muri make niko nabivuga. Ariko mu by'ukuri ntago Satani azongera kuntsinda. Yego nzajya ndwana nawe mpaka. Aho kugira ngo mbura amahirwe, mbure n'imigisha, nzajya ndwana nawe ngigirane nawe. Kwaje ugati wa mwanzi we ndagutsinda mu izina rya Yesu, ngene mbivuge no mu isengesho, kubera yuko niba hari abantu barwanywa cyane ni umuntu uri gutera imbere uwo ari we wese. Iyo umuntu ari gutera imbere, sha umwanzi ari umva aratera pe, aritambika cyane, bikaza wari wiryamiye, wari umeze neza, ukumva Satani ati rwose ati ndaje, ukabura aho upfumurira na ya Mana ugahita uyibagirwa,
ugatangira ugasara ariko mu by'ukuri ntabwo nzongera kwemerera ko umwanza ntera abanyarwanda ni ukuri bambabare nabiseguyeho mbasabye imbabazi cyane ndacyari Jackie wa undi wanyu mukunda ndacyari Jackie wa undi wanyu ugaragaza impano zitandukanye mu by'ukuri Imana ikomeze ibaho umugisha mu kuwushyigikira kwanyu ndabinginze mumbe hafi kuko nkeneye urukundo rwanyu nkeneye ubumuntu bwanyu nkeneye ineza yanyu nkeneye buri support yanyu cyose cy'abanyarwanda nyine kabisa ndabibasabye mu izina ry'Uwiteka no mu izina ryanjye kugira ngo mumfashe mu nyumve abanyarwanda n'abantu muri rusange munyiyumvemo ntago ndi igicibwa oya nakosa nakoze riremere ryatuma ngiye mbi igicibwa nakoze amakosa nkundi wese nkuko yayakora rero munyiyumvemo mumbe hafi nibwo nakira vuba ahubwo kunererana biri gutuma mbundi wundi nyine mbikihebe kandi ngiye mu by'ukuri ishusho y'ikihebe narayiyambuye mbaho ubuzima nk'ubw'abandi bantu basanzwe Jackie ku munsi navuga w'ejo bundi nkorana ikiganiro na super manager yaravuze ati Jackie ikintu navuga nuko namusabira ababyeyi bamwe avugamo ba Potre Mignone wa Pastor Mutesi avugamo na Bakabanda Julienne ati uyu mwana mumbare mumufate mumwiyegereze ni umwana w'igihugu ndetse ugikeneye no kuba yasigasirwa ati cyangwa se n'undi mubyeyi wese yego akamwegera akaba yamugira inama akamuba hafi atari ko Jackie nawe agatangira inzira yo kuba yagira iki yakegereza Imana urabyumva gute rero kamere kuri icyo ikintu nabivugaho nyine super manager ndamukunda turaziranye n'inshuti yanjye ngiye nkunda n'amagambo akoresha amagambo meza mu by'ukuri iryo jambo ryiwe cyangwa ubwo butumwa bwiwe ni bwiza ndanabushimiye n'abanyarwanda babwumva ubwo butumwa bagira icyo bakora nabo bapasteri banyumve kuko nabo bahuye n'ibikomere byinshi n'ibizazane aho bageze no kubera Imana n'imikorere yabo n'abantu babiyumvishemo bakabasha kubatega amatwi nanjye yo ndashaka gutera ikirenge mu cyabo ubuzima nkareba ko bwakomeza nkanabohoka yego urifuza kujya ujya gusenga nasenga nta kibazo ariko no kuri wegera Imana kuko gusenga ntago bisaba ngo ugende ngo uhore mu ikanisa cyangwa ngo usare nanone wigaragaza nk'umuntu ukijijwe cyane ariko mu by'ukuri guca bugufi umutima wawe uganacira bugufi Imana ukanacira bugufi abantu mu by'ukuri ubuzima burakomeza bukanagenda neza kurusha uko wari umeze yego ese Jackie wumva uzi hari za Grace Room Ministries kwa ba Julienne Kabanda kwa Mignone wumva wasengera hehe iyo bareba bari abavuga butumwa bose nta hamwe ntasengera kubera yuko bose ni ukuri bameze kimwe bafite urukundo nyine bafite umutima wo gukora byanyabyo nyine bafite amavuta apana gufera bafite amavuta byanyabyo bafite ubutumwa bashyikiriza buri muntu wese akabwisangamo ntago bajajinga ntago bazi kujajinga no uko wumeze kose pfa kuba ufite umutima wawe nyine uba wumva ufashijwe nyine uri mu muryango baragufasha hari namuhuza na bose se imfunguzo z'insengero ko nzifite kuba wizera Yesu ndabeshya se hari akantu Gasaro yakubajije ku bya super manager kandi yakubajije no kuri Scovia ariko mu bantu washimiye harimo DJ Brian kandi cyane DJ Brian umufata nk'iki kuri we man DJ Brian ndamukunda cyane man mbabara nundize tu yambwiye don't cry man sinzi impamvu nkunda Brian yangana Brian nyine ukuntu abantu bamufataga ntago ariko akiri tu nyine yagize ayo mahirwe abona n'abantu bamwumva byibura ntiyacika n'intege akomeza akora umurimo we Brian ndagukunda mani Brian mufata nka sister wanjye ntabwo ngiye mufata nk'inshuti ihangane Brian niwe muntu wa mbere ndeberaho Brian ni urugero ku buzima bwanjye yuvuze urugero uvuga ko ari ubuzima Brian ni indwanyi iteye ubwoba ubuzima bwawe bufite aho buhurira n'ubwa Brian birasa pe sinanakubeshya mani Brian nawe ari mu bantu batewe amabuye cyane ni umucelebrity nkanjye Brian ndamukunda
kandi Brian ari proud ya buri kimwe, yaba mu mana ari proud, yaba mu gufasha imfubyi ari proud, yaba mu kazi akora ari proud, yaba mu gukunda inshuti ze ari proud. Brian ndagukunda kandi warakoze kunyakira nanjye ukankunda tu. Brian ni igisobanuro cy'ubuzima bwanjye nyine, ari mu bantu nyine nkunda nyine tuniyumvamo. Yego. Hanyuma Jackie, tuzi ko rimwe na rimwe uzi neza ko iyo umuntu bumvise bamwe wenda mu batarahagera bati uno muntu yitabye RIB, abantu bati byacitse bakumva ko ari ibintu bikomeye, ariko wabashije kugerayo natwe tugerayo njye na Blaze, ariko nanone nyuma nibwo ambwiye ati najyaga mbona umuvugizi wa RIB Dr Murangira Bitieri atariko natunguwe nuko ari umubyeyi, ati nari nzi ko niduhura mbese ati mfite ubwoba bimwe biteye ubwoba, atariko byarantunguye biranantangaza uburyo ki yigisha urubyiruko twese ndetse mu buryo butangaje cyane. Reka duhera aho ngaho. Dr dore izo mfunguzo niba ari zawe simbizi. Yego. Dr mu by'ukuri hari ukuntu tumubona kuri social media, ni nkatwe twese nyine ukuntu twigaragaza siko turi. Yego. Dr ukuntu yaktinga man bitari uko ameze tu. Iyo muhuye live nibwo ubona Dr wanyawe. Dr man iguha umugisha. Yo. Ngi nta kindi kintu nakwivugira. Jackie Paul sorry. Man. Dr man afite urukundo tu. Hari isura umuntu yiyambika kugira ngo akore akazi kiwe neza. Ariko mu by'ukuri ntabwo irasura bari yabo. Nta nubwo iyi sura natwe twiyambika turi kuri kamera cyangwa turi mu kazi ntabwo ari iyacu. Isura ya nyayo wayibona umuntu umubyukije mu buriri ukamubwira ati vayo ako kanya nyine. Niyo sura. Niyo sura kabisa. Ngiyo Dr ndamushimira kubw'urukundo yanyeretse. Yego. N'abafande bagenzi be banyeretse urukundo, banyeretse ubumuntu, nyine banyiyumvishijemo nk'umwana wabo, barampanura bya kibyeyi, bancishaho akanyafutu. Iminsi namaze muri gereza narize byinshi, nabonye byinshi. Yego. Mu by'ukuri nagezweho ndanumirwa, ariko man bari abantu Imana ibongerera inyenyeri ibashayininge tu, ibaho ubuzima kubera yuko baratangaje nyine niko nabivuga. Yego. Man ntago bafite ubunyamaswa, ntabwo bafite ahubwo ububyeyi, bafite ubupfura. Shaman navuga byinshi n'ukuri. Yego. Yeah. Paul gusa nyine rimwe na rimwe hari ibintu biba kugira ngo natwe tubicemo twige tumenye ngo ese ibi bintu, ariko hari ikindi kintu ngiye kuko baza. Urambwira ati ngewe ntago nenze ko afunzwe. Ngewe nyine. Ngewe. Ati natunguwe nuko numvishe nyine nyuma mbona Blaze raje wadupostiza ati Imana ishibe ko mwagarutse, ariko arije umuntu agera hari ahantu Jackie akiga pe, ariko uko bahafata nuko abahafata nabi sibyo, ujya kumva ngo hari ahantu ngo bararagwa hanaha, nyine bavuga ibintu byinshi bitandukanye. Nyine nariza akanyafu barakankubise. Yego umunyafu. Ese we. Nakubwiye ngo ubuzima bira bintu byanyigishije ko tugomba kwiyoroshya. Kujya gereza reka nkubwire. Sando tuza agenda gake. Yego. Hariya na akanyafu. Twacishijweho akanyafu. Ariko wibuke ko hari abandi bariyo. Yego. Bari n'ahantu habi harenza aho twari turi. Byo ni kubyumva. Byumva ibyo bintu. Yego. Cyo kintu uracyumva? Ndabakurikiye. Ntago ubu ukiri safe nkuko wari uri mu buzima bwawe bwa buri munsi uvuga ati cyane nshaka kujya gusura ndasura ndajya kureba umuntu ndasohoka nitabe telefone cyo uko nshaka kujya kurya ndarya icyo nshaka mbeho uko nshaka, ariko iyo uri hariya shumi ubu uri imfungwa nyine. Yego. Umeze gutya rero iyo wageze ahantu nka hariya bakagera urwego bagukatira, none iyo bagukatiye bari ibindi. Mu by'ukuri njyewe ikintu nabwira abantu
twiyoroshye twirinde no kuba twirinde no gukora ibintu bigize icyaha, twirinde no kwiremereza cyane ngo twumve ngo turi bitangaza. Oya sha, oya, nta gitangaza gihari. hari ikintu kikubaho n'izina ry'Imana ukavuga ati uyu ntago ari njyewe. Njyewe iyo mbona abajeni buri gihe baducika, mutima wanjye uranjye, nkareba nkabwira Imana ati se Mana, ko ngifite imirimo myinshi muri ino si yo gukora, ko hari abana babaye nkanjye, ko hari abakobwa batwita amada bataza bayabateye, yego, ko hari ababyeyi bababaye, koko Mana wabaye basi byibura undinze ukanancira inzira, byibura nanjye nkagira umurimo nakora muri abo bantu bafite intimba mu mutima wabo, basi byibura basi ukanyitwarira. Ariko uzi kugutwara, uzi Imana kukwaka ubuzima, niko nabivuga, uzi kugenda nta kintu cyiza wigeze ukora muri ino si. Ni ikibazo gikomeye, urumva kiba atari ikibazo. Ni ikibazo. Njye mu by'ukuri ubuzima bwa gereza bwanyigishije byinshi cyane, byinshi. Ibaba we, mbega ubuzima, mbega ubuhamya nahuye nabwo, nahuye n'ubuhamya bw'abantu batandukanye, mpura n'abantu batandukanye, mpura n'abayobozi batandukanye. Njye impungure ntaziryaga, ntazi nuko zisa. Yeba data, mbega ubuzima, nambikwa ipingu njyewe Jackie, ntarinzi ko nzigera nambikwa ipingu. Nta utaryambara upfa kuba wakoze ibigize icyaha. Sibyo no kuvuga, ndakubwiye ngo muri ino si uko wameze kose twiyoroshye. Yego, kubera yuko hari ahantu ugera sha ukiga, umva uko wameze kose ugahita ugira ngo ukicara ukiga. Waba wambaye uniform zikuramo ugahita uba umusivile. Sasa rero njye bikintu nabwira abantu, twikundanire, dukore cyane, nyine tugira ubumuntu, kandi tumenye yuko hari igihe kigeraho nyine ubuzima bukarangira. Tujye tubaho tubizi neza ku isaha n'isaha, nawe umenye igeno ry'undi, ariko igeno ryawe riri mu biganza by'Uwiteka. Imana igera igihe ikakubwira ati uzi n'ibindi, va muri ino si. Ariko byibura igihe Imana ifashe umwanzuro wo kuvuga ngo va muri ino si, ese usize iki? Ese ni igiki usize nyine usigiye abantu? Ni igiki? Bazajya bakwibukira mu bibi gusa. Uri aho ngaho uri ndakoreka. Kubera iki? Wasize ni byiza ko wabaho neza kandi ugatunganirwa. Yego. Hanyuma Jackie, umunsi wa mbere n'uwa kabiri rero kuri wowe byakugendekeye biti? Umunsi wa mbere wumva umeze ute n'uwa kabiri? Umunsi wa mbere njyewe ndabyibuka dusubiye inyuma gatoya, nkimara gukora kiriya gikorwa cyo gutimeta nkanatukana nkagira gute, iryo joro narose nabi. Narose inzoka. Nari maze bitari byanaba, nari maze iminsi ndota inzoka. Inzoka inyituraho nyine. Nkayibona gutya ku rugi, hari ukuntu gutya urugi ruba ruforomye uri mu cyumba uryamye. Yego. Nari maje kurota inzoka inshuro zirenga nk'eshatu, mfite inzozi mbi muri icyo cyumweru. Yego. Noneho n'uwo munsi nyimara gukora kiriya gikorwa cyo kujugunya impeta cyo kuyishyita muri wese, nabwo nongera ndota inzoka. Mbaza umuntu ndamubwira ati se bimeze bitatari umuntu uri kukuriganya mu buzima bwawe, waje ukamwiyumvamo ukamukunda, ariko ubuzima bwagiye kuburangiza. Gira usenge ntabwo ubuzima bwawe buri burangire. Ariko nudasenga bushobora kurangira. Ndavuga ati se Mana, ibi bintu bisobanuye iki? Nyine birancanga. Noneho nari mfite ikintu cy'igihunga cy'ubwoba, ubwoba budasanzwe mu buzima, ubwoba ariko mu byumve ngo ubwoba. Noneho ndabyibuka iryo joro sinaraye mu rugo, nagize isereri, ngira iseseme, ndaruka bimwe biteye ubwoba kubera ubwoba. Yego. Ndaruka ngira no kurwara mu nda. Iyo ngize ubwoba mpita ndwara mu nda, igifu cyanjye kikiyubika, nkajya kuri toilette buri kanya, nyine nkamera nabi, n'igifu nyine umutima ugatera cyane. Ewana, niyo ndeba nabi, iyo ndara mu rugo muri iryo joro meze nabi, nari kujya muri koma, kubera yuko byari bigeze ku rwego ngira mahamuka, ngo ari hahamuka, kubera yuko njya ndwara depression y'indenze, sometimes ndagenda bakanira n'inshinge. Ariko mu by'ukuri hari umushiti wanjye nahamagaye, iryo joro byari saa 7. Ndamuhamagara namubwira ati
ko numva nameze neza nawe ubwo yahita abyumva mu ijwi avuga ati se Jackie kutameze neza wafashe imodoka ko ndi buyishyure ukava aho ngaho kabeza ahantu uri uryamye ukaza ukarara iwanjye niko nabigenje saa 7 z'ijoro gusinzira byari byanze narasinziraga nkarota inzozi mbi ndahamuka buri kanya nkaruka kandi se shana ari iki ko nacitse na petit kera kabaye nkaruka nkagira ngaruka n'ibifuro kubera yuko nakiri kiri mu nda ewana ndagenda njyayo aranganiriza ndacuruka ndatuza ndamubwira ati nyamara mfite ubwoba ko bari bumfunge ni nako namubwiye nyamara mfite ubwoba Jackie biretse gato tukiraho witonze kira gikorwa match gasaga birararangiye nakubwiye ngo iki oya banze bivuge nakubwiye ngo iki buretse nyine ndabivuga utaca mu ijambo buretse nyine buretse witonze tutarakibagirwa banze kavuge ngeze mba ndagiye ndamubwira ati nyamara ubanza ndi bufungwe aravuga ati humura nagura fungwe nyine ande mama gatima avuga ati yego akoze ibikorwa bitabaho muri ino si ya Rurema ariko nagura bufungwe nyine anyereka yuko ntari bufungwe yego aranganiriza ashyiramo turirimbo nkajya ndeba afishiramo udufilime mpita ntangira kuzana ubumuntu muri njyewe anzanira amata ndanywa ni nayo narariye ndasinzira nabyutse mu gitondo mvugisha Baburyohe TV ndabwira ati ndashaka gukiriyaringa bino bintu kuri gutya na gutya ndagera ndakiriyaringa nkivayo mamagara Kasuku naramuhamagayera naramuhamagaye ndamubwira ati Kasuku uri he ngatenga ari kuri office Kamaro nawe barampamagaye ngo Jackie uri he ndamubwira ati ndi Nyamirambo ati ndi kwa Kasuku kuri office vayo mvuye kwa Buryohe kugira ngo Jackie atahe burya ikiri bukubeho urakigenda na pe akugira ngo Jackie atahe njye mu rugo iwanye njye kurambika umusaya ndakomeza ndashogoshera nyirakaguru nyirakarenge najyanja kwa Kasuku abarambwiye ati bimeze bite ati ngewe ati nkeneye yuko nguhindure bino bintu ngo ibiki nabwo ati wabaho none uvuze inama nzima wabaho kubera yuko ni wa muntu wansemburaga n'ubundi nkakora ibigize icyaha ndavuga ati wabaho none wagize akengera nako namubwiye noneho Kamaro aravuga ati mana we sha Jackie sinarya Imana mfite ubwoba pe ati mukobwa wanjye uko wari warahindutse ubundi abo dayimoni baturutse navuga ati baturutse nako namubwiye ubwo birangije dukorana ikiganiro kwa Kasuku ngira ngo mwarakibonye yego iryo joro wumve nakoze ibiganiro bitatu umunsi umwe urekuru ndakasa mutwe umunsi umwe kwa buryo nakoze part 1 na part 2 kwa Kasuku makora ikiganiro kimwe ubwo ibiganiro bitatu ikiri bukubeho urakigenda na wamfura ubwo ngubwo Njuga na Kamaro ndabyibuka ndimo ndavuga urugendo rwanjye Njuga na Kamaro barambwira ati Jackie ubundi wowe hari kosa wishinja mu bintu wakoze cyase mu byo waganiriye mu by'ukuri ngiye bikosa nishinja na amagambo nakoresheje nakoresheje amagambo nyine atari meza mu by'ukuri twebwe abantu muri rusange twita ko atari meza twita ko adahesheje umuntu agaciro adahesheje umuntu icyubahiro nyine niyo magambo nyine nicuza ngena nayasabiye imbabazi abanyarwanda na nisaha mbasabye imbabazi nciye bugufi mu mbabarire ntabwo iri asura muzongera kuyimbonamo kubera yuko ndi kwirinda ikibi cyose cyaza kunkoroga kikansembura nk'isi burya umuntu anyura mu bibi kugira ngo yige umuntu akanyura no mu byiza kugira ngo yige sasa rero narize pe narize abantu ndabizi bari kuncira imanza hari abakiricira imanza nago mu bantu washimiye harimo DJ Brian kandi cyane yeah DJ Brian umufata nk'iki kuri wowe man DJ Brian ndamukunda cyane man mbabara nundize tu oyambwiye don't cry man sinzi impamvu nkunda Brian yangana Brian nyine ukuntu abantu bamufataga ntago ariko kiri tu nyine yagize ayo mahirwe abona n'abantu bamwumva byibura ntiyacika n'intege akomeza akora umurimo we buriya ndagukunda mani Brian mufata nka sister wanjye ntabwo ngiye mufata nk'inshuti ihangane Brian niwe muntu wa mbere ndeberaho Brian ni urugero ku buzima bwanjye yuvuze urugero uvuga ko ari ubuzima Brian ni indwanyi iteye ubwoba
ubuzima bwawe bufite aho buhurira n'ubwa Brian sha birasa pe sinanakubeshya mani Brian nawe ari mu bantu batewe amabuye cyane ni umucelebrity nkanjye Brian ndamukunda kandi Brian ari proud ya buri kimwe yaba mu mana ari proud yaba mu gufasha imfubyi ari proud yaba mu kazi akora ari proud yaba mu gukunda inshuti ze ari proud Brian ndagukunda kandi warakoze kunyakira nanjye ukankunda tu Brian ni igisobanuro cy'ubuzima bwanjye nyine ari mu bantu nyine nkunda nyine tuniyumvamo yego hanyuma Jackie tuzi ko rimwe na rimwe uzi neza ko iyo umuntu bumvise bamwe wenda mu batarahagera bati uno muntu yitabye RIB abantu bati byacitse bakumva ko ari ibintu bikomeye ariko nanone nyuma nibwo ambwiye ati najyaga mbona umuvugizi wa RIB Dr Murangira Bitieri atariko natunguwe nuko ari umubyeyi ati nari nzi ko niduhura mbese ati mfite ubwo bimwe biteye ubwo batariko byarantunguye biranantangaza uburyo ki yigisha urubyiruko twese ndetse mu buryo butangaje cyane reka duhera aho ngaho mu by'ukuri hari ukuntu tumubona kuri social media ni nkatwe twese nyine ukuntu twigaragaza siko turi yego Dr ukuntu yaktinga mani bitari uko ameze tu iyo muhuye live nibwo ubona Dr wanyawe Dr Imani guha umugisha yo ndi nta kintu nakwivugira Jackie Paul sorry mani Dr mani afite urukundo tu isura umuntu yiyambika kugira ngo akore akazi kiwe neza ariko mu by'ukuri ntabwo irasura bari yabo kuri wowe byakugendekeye biti umunsi wa mbere wumva umeze ute n'uwa kabiri umunsi wa mbere njyewe ndabyibuka dusubiye inyuma gatoya nkimara gukora kiriya gikorwa cyo guta impeta nkanatukana nkagira gute iryo joro narose nabi narose inzoka nari maze bitari byanaba nari maze iminsi ndota inzoka inzoka inyituraho nyine nkayibona gutya ku rugi hari ukuntu gutya urugi ruba ruforomye wayabanza ubivuge nakubwiye ngo iki buretse nyine ndabivuga utaca mu ijambo buretse nyine buretse wawitonda tutarakibagirwa baza ukavuga yangeze mba ndagiye ndavuga ati nyamara ubanza ndi bufungwe aravuga ati humura nagura afungwe nyine ande mama gatima avuga ati yego akoze ibikorwa bitabaho muri ino si ya Rurema ariko nagura bufungwe nyine anyereka yuko ntari bufungwe yego aranganiriza ashyiramo turirimbo nkajya ndeba afishiramo dufilime mitana ntangira kuzana ubumuntu muri njyewe anzanira amata ndanywa ni nayo narariye ndasinzira naramuhamagaye namuga ati Kasukuri he ngatenga ari kuri office Kamaro nawe baramamagaye ngo Jackie urihe ndamuga ati ndi Nyamirambo ati ndi kwa Kasuku kuri office vayo mvuye kwa buryo kugira ngo Jackie atahe buryo ikiri bukubeho urakigenda na pe akugira ngo Jackie atahe njye mu rugo iwanye njye kurambika umusaya ndakomeza ndashogoshera nyirakaguru nyirakarenge ndajya kwa Kasuku uko wari warahindutse ubundi abo dayimoni baturutse navuga ati baturutse nako namubwiye ubwo birangije dukorana ikiganiro kwa Kasuku ngira ngo mwarakibonye yego iryo joro wumve nakoze ibiganiro bitatu umunsi umwe urekuru ndakasa mutwe umunsi umwe kwa buryo nakoze part 1 na part 2 kwa Kasuku makora ikiganiro kimwe ubwo ibiganiro bitatu ikiri bukubeho urakigenda na wamfura ubwo ngubwo Njuga na Kamaro ndabyibuka ndimo navuga urugendo rwanjye Njuga na Kamaro barambwira ati Jackie gataho ngaho nyine twubaha Imana dusenga ko ibintu byakomeye ndabona ikibuga cyicuritse data twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buze icyo ushaka gikorwa mu isi ngo gikorwa mu ijuru witeka Mana turakwiragije turakwiyeretse ukomeze kurinda ubugingo bwacu kuko ni wowe uba ufite mu biganza byawe witeka Mana turakweretse 2025 uzatubera uw'umugisha uzatubera umwaka w'amateka uzatubera umwaka w'amata n'ubuki uturinde inyatsi uturinde uburiganya uturinde ibidafite umumaro uduhe inshuti z'umumaro uduhereze uturinde ubukene uturinde ubutindi uduhe imikorere dukore uturinde ubushomeri witeka Mana urabona ko muri no Kigali biragoye kuba udakora duherera imirimo dukore kandi imirimo ije mu biganza byawe mu maboko yawe imirimo myiza inyuze mu mucyo
nkweretse urubyiruko mwami Yesu uturengere kuko birakomeye cyane muri ino nkweretse ababyeyi abamama nkweretse abapapa nkweretse abana batoya udushyire mu biganza byawe twiramburiyeho imigisha twiyaturiyeho imigisha twese kandi imigisha iza mu buryo butandukanye mwami Yesu uzi ibyifuzo ari mu mitima yacu nkweretse abari mu bitaro uborohereze nkweretse abari mu muhanda abuze icyo barya ubahereze amaramuko nabo bagira icyo babona natwe ubwacu turakwiyeretse hari ibyo twifuza byinshi tutarageraho ubitugezeho mu izina rya Yesu ndakwiyeretse mwami Yesu amagambo yanjye uyahindure meza agira icyo amarira abanyarwanda n'abantu muri rusange kubw'izina ryawe Yesu amen.